Rwanda abantu barenga 60% batsindwa ikizamini cya permis provisoire cya Polisi y'u Rwanda. Si uko ntacyo bazi, ahubwo ni uko batazi kucyitegura neza. Nanjye nari muri abo. Icyo gihe nariteguye mu buryo nakekaga bwari bwiza cyane. Nasomye ibitabo bishaje n'ibibazo bishaje. Muribuka bya bindi bagurisha muri gare no mu nzira hirya no hino. Ariko icyo ntari nzi ni uko ibyo bitabo bya kera bitamenyaga ko uko imyaka igenda ishira amategeko avugururwa, bityo n'ibibazo byaravugururwaga. Maze ngeze mu kizamini, ibibazo bampaye ntibyasa n'ibyo nize. Naguye mu kantu, naratsinzwe, amafaranga aragenda, igihe kiragenda. Nahise nibaza niba gutwara imodoka atari iby'abandi, bitagenewe njyewe. Ariko umunsi umwe ndi kuri interinete nshakisha ukuntu abandi batsindira permis provisoire byihuse, mpura n'iyi app Toza Smart Driver. Nabanje kuyifata nk'izindi, ariko nitegereje neza mbona ibibazo 1000. Nahise nibaza nti: "Ese hari ikizamini polisi yaba ifite kitarimo ibi bibazo 1000?" Ibibazo 1000 ni byinshi cyane ku buryo polisi itabona ibibazo birenze ibi ngibi. Ni oya, ntibishoboka, ntabwo polisi yabona ibirenze ibi. Toza Smart Driver narayisuye, ndayireba, nsangamo amategeko, ibyapa, situation zo mu muhanda, mbese byose, inguni zose izivugaho. Nahise niyemeza gutangira challenge yo kwitoza, haba mu rugo, muri bisi, mu mirongo ya banki, muri pause, aho nabonaga akahenge kose k'umwanya, aho kugira ngo ngapfushe ubusa, nkitoza nkora ibibazo. Naratsindwaga kenshi, app ikankosora, ikansobanurira impamvu natsinzwe, nkongera nkikosora. Ubwa mbere nkagira munsi y'10, nkakomeza. Bwa kabiri nkagira 12, nkakomeza. Bwa gatatu 16. Ku munsi wa gatanu mbona ngize 20 kuri 20, mba ndapfutse. Kandi ibyo buri uko nsubiyemo ngapfuka. Nza no kubona yuko nubwo impa ibibazo bitandukanye, ibizamini bitandukanye, nta na rimwe mpura na cya kibazo kigaruka. Ifite ukuntu ibivanga, yaba ibibazo, sinongere guhura rwa rutonde nk'uko narukoze mbere, yaba n'ibisubizo A na B na C ntago zihora ari A na B na C, irazivanga. Mbese buri gihe mpura n'uruvange ku buryo bimpa gutekereza. Ibi byahise binyongerera icyizere, mpita mvuga nti: "Ye, ndagitsinda!" Toza Smart Driver ntabwo iguha ibisubizo gusa ku bibazo wabajijwe, ahubwo ikwigisha uburyo watekereza nk'umushoferi. Iguha simulation nk'iz'ikizamini cya nyacyo cya Polisi y'u Rwanda. Iyo ugitsinze hano, icyaho hanze kiba cyoroshye cyane. Ubwo umunsi w'ikizamini waje kugera, mbona bamwe muri twebwe tuje gukora ikizamini bafite ubwoba, bafite ibitabo n'impapuro z'ibibazo mu ntoki. Njye ariko nari nifitiye icyizere, ibibazo byose nari narabyitoje. Kubera izo mpamvu, mu minota mikeya nari ndangije, nsohotse. Gutsinda byihuse si uko ndi umuhanga udasanzwe, ahubwo itandukaniro ryanjye n'abandi ni Toza Smart Driver. Niba ushaka gutsindira permis provisoire ukoze rimwe, ntugafate amahirwe yawe nk'umukino, ahubwo fungura browser yawe, wandikemo tohoza.com/apps/driver. Urahita ubona ifungutse byihuse, maze utangire witoze. Na link urayisanga muri description y'iyi video. Niba ubona iyi video hari icyo yagufashije, inzira nanyuzemo kugira ngo mbone permis provisoire yagufashije, kanda kuri subscribe na like, ndetse unayohereze inshuti zawe ziri kwitegura gukora ikizamini kugira ngo uzongerere amahirwe yo gutsinda. Ngaho rero murabeho, turi kumwe kuri Tohoza Inoti. Bye bye.